byavuzwe kenshi ku isi kandi na benshi ku isi uguhitamo icyiza cyangwa ikibi kandi benshi muri simple family twari mu nzira nyinshi ariko igihe cyarageze duhitamo mabwira ku mwanzi satani umukaze n'umwami w'inzira mbi sinahitamo uwo murezi watuma yabarezi mbere y'ibihumbi hebu yarebaga imbere yatuhema batumiza n'ishyari rimuheshe ishyari dusya yumva mu ntiryo adutera mu irimo hano dusubaho adutoza kwitambi kandi itarane n'umubi bituma tuyahe byayo byose kugeza naho ariko hitamo hitamo atazaguhitaho kutamusemo aho kukwihitiramo twahisemo imana yacu nk'umujyanama umwami w'inzira nziza reka mbabwire ibyiza byose bituruka no kuri ubwo bwenge ubwo gutuma tumenya n'uwo mubyeyi waba umukire se cyangwa waba umukene waba muto se cyangwa waba na mukuru waba umugome se cyangwa waba mwiza ntubura kumwita abazi iyo ugeze mu bibazo kandi kesha aragutabara keretse yashatse kukureba niba nawe wikosora ahubwo tugisha inama umutima nama ugizwe n'imana tumenye ko ibyo twibaza ari nabyo bigerageze tugerageze twubahe izina ry'imana niho natwe tuzanisha kuko ku isi ibintu ni bibiri nk'uko abantu twese turi babiri igitsina gabo n'igitsina gore dukomoka kuri babiri adamu ndetse hamwe na eva tubaze ibintu bibiri ibyo ndetse n'ibumoso icyiza se cyangwa ikibi umuntu wese cyangwa ijuru tukabona imana cyangwa shitani twahawe ikibazo ku munsi w'igisubizo n'umwe ni kimwe bivuga cyangwa se bitinze hazaba ari nijoro cyangwa hazaba ari ku manywa ntuzategereze tegereza turanye naheba ushaka ni ko gushobora ugashobozwa ibyo ushaka gushobora niyo mpamvu njyewe umurenge wa ngoma bahiye ingoma mabwira uri ku ngoma tumuririre imbere mu ngoma tumubyinire mu ngoma bazatujyane ku ngoma tugire ingoma ngoma Yeah.
message. Simple soldier, simple box. Young Junior, simple accident.